Kuri isi dutuyeho hari ahantu henshi heza ndetse cyane hanezeza buri wese kuba yahagera, gusa ukaba utarahakandagiza ibirenge ku buryo wumva kuri wowe uhageze byaba ari inzozi kuri wowe. Gusa nubwo bimeze bityo, ibyo si ibintu byawe gusa, uko buri kiremwa muntu ibyo bintu kirabigira. Ariko nubwo aho hantu hahari, hari n'ahandi hantu kuri isi hateye ubwoba cyane, buryo umenya amakuru yaho utakifuza no kuhagera cyangwa ugira uwo ugira inama yo kuhagera. Muri iyi nkuru yacu twaguteguriye ahantu 10 hateye ubwoba cyane ku isi, ku buryo nta muntu utekereza neza wapfa kuhagera, kuko kuhagera byafatwa nk'igikorwa cy'ubwiyahuzi keretse wanze ubuzima bwawe. Muri uru rutonde rwacu turahera ku mwanya wa 10 tujya ku mwanya wa mbere w'ahantu hateye ubwoba cyane ku isi. Tudatinze, ku mwanya wa 10 turasanga hitwa Death Valley. Aha ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Death Valley ku izina ryabyo ribisobanura mu Kinyarwanda bivuga ikibaya cy'urupfu. Death Valley akaba ari ahantu hazwiho kugira ubushyuhe bwinshi cyane, ndetse bukaba bugera kuri dogere Celsius 56.7. Ubushyuhe bwaho butitaye ku buryo umubiri wawe ukomeye, niyo waba ukomeye nk'ibuye burakwataka bukagushwanyaguza, ndetse kugeza igihe ucikiye intege. Igihe kirekire umuntu udafite amazi yahamara ni amasaha 14 gusa. Abantu bahajya bagenda bikandagira cyane, ndetse bitwaje byinshi byo kubarinda, kandi bakanahamara igihe gito bitewe n'ubushuhe bwaho budasanzwe. Mu mwanya wa 9 turasanga hitwa Danakil Desert cyangwa se ubutayu bwa Danakil. Aha ni muri Eritrea. Niba washakaga gutembera ibihugu byose bya Afurika sinkubujije, gusa nugera muri Eritrea uzabaza hitwa mu butayu bwa Danakil kugira ngo nunahagera uhitondere. Aha harashyuha cyane ku buryo hagira ubushyuhe bwa dogere Celsius 50. Icyo ntigikomeye cyane kurusha uko haba hafite ibirunga byinshi kandi birebire, bikaba bisohora imyuka mibi ndetse ku buzima bwa muntu. Aha nubwo hameze hatya, gusa ntibyabuza abantu kuhasura. Nubwo wahasura, kirazira kikaziririzwa kuba wahagenda udafite umuntu ukuyobora agenda kwerekera aho utagomba kurenga, bitewe n'uko ugeze aho urenga hari ubuzima bwawe waba ushize mu kaga, ndetse abo bantu bagenda bakwerekera aho utagomba kurenga kuko hateye ubwoba cyane. Ku mwanya wa 8 turasanga ikitwa Sinabang Volcano. Hakaba ari muri Indonesia. Iki ni ikirunga giherereye neza mu butayu bwa Sumatra. Kuba ari ikirunga ntabwo bikigira ikintu giteye ubwoba cyane ku isi, kuko kuri isi tuhafite ibirunga byinshi cyane, ahubwo aho gitandukaniye n'ibindi ni uko cyo kiruka cyane inshuro nyinshi zishoboka, ndetse kikaba gisohora n'imyuka myinshi ihumanya abantu. Nyuma yo kugira abantu imfubyi, abapfakazi ndetse n'abakene kubera kubamaraho ibintu n'abantu, bigaragara ko kititeguye kuba cyahagarara kuruka. Mu myaka 5 ishize cyamaze abantu bari batuye mu mujyi wegereye ubu butayu. Mu kwezi kwa 2 uyu mwaka cyakoze ibyo benshi batatekerezaga, kuko cyasohoye imyuka myinshi, ibibuye binini ndetse n'uduto mu burebure bwa metero 2500. Ibi bibuye byamanukiye abantu batagira ingano. Iki kirunga wamenya ibyo kizakora ejo. Ahantu hameze hatya ntiwatekereza kuharuhukira uri muzima, keretse ushaka iruhuka ridashira. Umwanya wa 7 turasanga hitwa Lada Caimanda Grande. Aha ni muri Brazil. Iki ni ikirwa giherereye mu gihugu cya Brazil. Wongeye kwitegereza neza iyo foto, urabona ko atari igiti gifite amabara abiri, ahubwo ari inzoka iri mu giti. Aha niho haba inzoka nyinshi zifite ubumara buteye ubwoba cyane ku isi, ko haba n'inzoka zitwa Boflops, ari nazo zifatwa nk'inzoka zigira ubumara bwinshi ndetse bubi ku buzima bwa muntu ku isi. Aha hakaba haba inzoka nyinshi cyane, ku buryo haba inzoka 5 kuri metero kare, ndetse bikaba bidashoboka ko watera intambwe imwe ngo ubure gukandagira imwe muri izi nzoka. Ahandi hantu hateye ubwoba mbere twabonye ko ushobora kujyana n'umuntu ukuyobora, gusa hano
nta muntu n'umwe wemerewe kuhagera, kabone niyo waba waragombowe inshuro igihumbi, kuko izi nzoka ntizabikwemerera. Ni ahantu hateye ubwoba cyane kurusha uko bitekereza. Ku mwanya wa 6 turasanga hitwa Madidi National Park, aha ni muri Bolivia. Iyi foto ya mbere ukiyibona wasenga cyane ngo Imana izagufashe ugera ahantu hameze gutya mu gihe ugihumeka umwuka w'abazima. Gusa umenye ububi bwaho ndetse n'ukuntu hateye ubwoba, wasenga cyane ngo ntihazagire n'inshuti yawe hakandagiza ikirenge. Aha hamwe mu hantu hateye ubwoba cyane ariko ntibigaragarira inyuma, aho hakaba hari inyanja ndetse irimo ibiti bito cyane birekura umwuka mubi cyane utemerera umuntu uri muri ayo mazi guhumeka neza, ndetse uwo mwuka ukaba utuma umuntu uwuhumetse apfa mu gihe gito bitewe n'uburozi buvamo. Hari pariki nayo irimo ibiti bibi cyane ku buryo igisebe ugiriyemo kinjiza uburozi mu mubiri wawe ndetse bukakwangiza. Hagaragara neza, gusa si ahantu wakwifuza kujya ukunda ubuzima bwawe. Ku mwanya wa 5 turasanga hitwa Bikini Atoll muri Marshall Island, aha ni hagati mu nyanja ya Pacific. Kuri iyi si hari ahantu henshi ndetse heza cyane, gusa aho harahebuje. Uhisanze wanezerwa uko hasa, uko hateye, bitewe n'ibyo waba uri kubona, habura ni nka paradiso. Gusa ibitagaragara byaho bitandukanye cyane n'ibikubwira ko ari heza, kuko hariho bageragerezaga ibisasu bya kirimbuzi. Ibi bikaba byaratumye hahora imyuka myinshi yangiza ikiremwa muntu. Abahaturiye bimurwa umunsi ku wundi bitewe n'ububi bwaho. Rero urumva ko kuhagera ari igitekerezo cyiza, gusa ukihabona ntiwamenya ububi bwaho. Gusa umenya amakuru yaho wahita usubiza ubwenge ku gihe, kuko byagutera ubwoba. Amagana y'abantu amaze kuhaburira ubuzima, gusa wowe wumvishe iyi nkuru ndahamya neza ko utagwa muri uyu mutego. Ku mwanya wa 4 turasanga hitwa Afar Depression, aha ni muri Ethiopia. Ikirunga cya Erita kiri muri aka gace ka Afar mu gihugu cya Ethiopia. Iki kirunga ni kimwe mu birunga bikomeye cyane kuri uyu mugabane bitewe n'imitingito gitera muri aka gace giherereyemo. Iki kirunga kiruka mu buryo budasanzwe, kuko kinarekura ibuye bishyushye cyane ku rwego rwo hejuru, ndetse bikaba bivanze n'umuriro ndetse bikanangiza ibintu n'abantu. Igitangaje cyane kuri iki kirunga ni uko imitingito gitera idapfa kurangira, bigahora binisubiramo, kandi akaba ari naho bitandukaniye n'ibindi birunga. Hari abantu benshi banezezwa no gusura ibirunga, gusa iki cyo ntawifuza no kwegera aho kiri. Mu mwanya wa 3 turasanga hitwa Lake Netron, aha ni muri Tanzania. Uyu ni umugezi uba hano hirya mu gihugu cy'abaturanyi cya Tanzania. Wasoma Tanzania ukagira ngo ni ahandi hantu hatabaho. Oya, Tanzania ni ahantu hafi pe. Ni bake bahita bemera ko uyu ari umugezi bitewe n'ukuntu ugaragara. Nk'uko uri kubibona ku ifoto ni nako uhegereye yabibona. Ushobora kwibaza uti ni iki gitera ahantu kuba ari ahantu habi cyane kuri isi dutuyeho? Umunyu wo muri uyu mugezi ufite uburozi butemerera igihumeka na kimwe kuwubamo, kuva ku muntu, igihingwa ndetse n'inyamaswa. Kuwogamo kirazira kikaziririza, ko umwuka wonyine wo muri ayo mazi ntiwakemera kuryoherwa no koga. Aho kwicwa n'ayo mazi wakicwa n'inyota. Umwanya wa 2 w'ahantu hateye ubwoba cyane ku isi turasanga hitwa Grand Canyon, aha ni muri Arizona muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aha uhabonye wagira ngo ni ahantu heza cyane ho gutemberera cyangwa se ho kwifotoreza, nk'uko abantu benshi tujya tubigenza iyo tugeze ahantu hadasanzwe. Ariko hano hantu hateye ubwoba, kuko iyo uhari uba usabwa gutera ikirenge gato ndetse nabi cyane ukisanga wapfuye. Gupfa biba bikwegereye cyane, kuko gakosa gato wakora wisanga mu rupfu. Aha niho hantu ha 2 ku isi hiyahurira abantu benshi cyane. Impamvu bahajya nawe wahita uyumva, kuko ntiwajya gushaka amazi mu nyanja ngo uyabure, kuko inyanja nta kindi igira kitari amazi. Aha naho rero urupfu si ugushakisha, kuko ruba ruri aho hafi.
ku mwanya wa mbere w'ahantu hateye ubwoba cyane ku isi turasanga hitwa Mount Washington. Uyu ni umusozi wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu musozi ntusanzwe kuko ariho hantu hejuru hagira imiyaga myinshi yihuta cyane ku isi. Iyo uri hejuru y'uyu musozi ushobora guhuhwa n'umuyaga. Ni umuyaga ugenda kilometero 327 ku isaha. Waba ufite ubushobozi bwo guhangana n'uyu muyaga ntabwo bihagije ngo ube wajya hejuru kuri uyu musozi, kuko ahantu hagira ubukonje buteye ubwoba cyane, kuko hagira ubukonje bungana na dogere Celsius 40 minus. Hanagwa urubura rutagira akagero. Ibi bigatuma haba hambere hateye ubwoba cyane ku isi. Nakoze cyane kubana natwe. Yari Fabrice, umuhungu wanyu bagezaho ubucukumbuzi nk'ubu. Reka dusubire mu biganiro byacu biri imbere. Ciao ciao.